Haleluya! EAR Paruwasi Kaduha yabateguriye igiterane kuri uyu wa 31 z'ukwa gatatu 2024. Kizaba ari igiterane tuzaba turi kumwe n'amakorali agiye atandukanye, aho tuzaba turi kumwe na korali y'abashyitsi, korali inkuru nziza mukunda muri benshi. Tuzaba turi kumwe kandi n'andi makorali nka korali Jehova Ire mukunda, korali abacunguwe, korali abatowe n'umwami, korali abageni ba Yesu Kristo. Tuzaba turi kumwe kandi na korali abakunda Yesu. Izaba ari igiterane cyiza cyane. Muratumiwe ni kuri uyu wa 31 z'ukwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2024. Ni ku cyumweru ku kibuga cy'amashuri hariya Ibamba. Muzaze muri benshi mwumve iby'umwuka abwira amatorero. Tuzaba turi kumwe kandi n'abavugabutumwa batandukanye.